Para
Amen. Ubwo rero ntabwo ari accident.
hari impamvu itumye ubana n'uwo muri kumwe, hari n'impamvu itumye wicarana n'uwo mwicarana. Siko bimeze? Nishimye kuko umucuranzi wacu nzabakiza curanga neza kandi n'umwana mutoya Imana imwumvishe. Nishimye kuko umucuranzi Javis bizarinanira kurivuga nuko nyine ariko ni byiza nyine isi Imana imwumvishe. Nishimye kandi ubwo umukozi w'Imana nabonye ajya bamwisende ibyishimo. Wari wasohoye indirimbo? Warayisohoye? Iba kuri YouTube. Ariko nanjye nzagukurikiramo, nshaka ko uzamwita. Kubera disipurine indirimbo ya mbere bamukubye ari kuririmba bagiye gutanga itangazo, nahise mbona arira ndamwumva hari ikintu ngomba gukora kugira ngo nawe azazamuke kandi uzagere kuri iyo minsi ntangarize. Amen. Bose ntuzagende udatwaye nimero zawe kandi uzanyishyuza, ariko ntuzanyishyuze uzanyemeze kugira ngo ugomboroye imvura uzanyemeze. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, uragiteguye? Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi gitoya gusa ushobora kuvuga ku Mana ifite imbaraga n'ubushobozi. Haleluya. Nakiriye Cyamani n'inshuti yanjye, ubwo naherutse hano yanyitayeho. Noneho muturangize tujyana no mu modoka, tujyana no mu modoka twanataramanye, ariko ndamuyoberwa kubera yuko anzanaho urugwiro ariko nsa naho ntamwibutse neza, ariko anyitaho aranangurira. Kandi umugisha umupasiteri avuye ku gatuti gutya usubira ibintu bisanzwe mu izina rya Yesu. Turi mu gihe cya Pentekoste. Pentekoste murayizi mwese. Turacyari icyo bita church calendar, igihe ku bantu bizi ibijyanye n'iyobokamana cyangwa se teoloji. Inyigisho zigira burya haba n'inyigisho z'igihe runaka, ariko ntabwo ari byo nshaka ngo ariyo twebwe. Sinshaka ko ari byo abantu nshaka ngo ari byo mukurikize, ariko reka njye muri iyo church calendar, njye mu bijyanye n'igihe turimo. Turi mu gihe cya mwuka wera. Amen. Hari akaririmbo nshaka ko turirimba gatoya, ndavuga ngo ubwabanyijeho
amajwi usigeza ayo ngari mi kwinyonga sibyo ariko izo zindi za sahonga nawe zatuma neno na usima nibadilishe yote ata usiyafanye ayote bado nitaamini. Imana aremye umuntu imugize mu bice bitatu. Igice cya mbere yamushyizemo umwuka esprit, muri esprit cyangwa se mu mwuka niho habamo Imana mu muntu. Reka mba nkigarukiye aho ngaho. Ifata ikindi gice, ikigira igice cy'ubugingo aricyo twita soul. Igice cy'ubugingo, igice cy'ubugingo kibamo ibice bitatu, kibamo ibitekerezo. Niyo mpamvu umuntu wese aratekereza, kikabamo ubushake buriri. Niyo mpamvu Imana iri mu muntu yamushyizemo ubushobozi bwo guhitamo icyo ashaka. Buriya ushobora guhitamo kwicara, ushobora no guhitamo guhagarara, ushobora no guhitamo gusohoka ujya kuryama, ushobora no guhitamo gukora ibyiza, kimwe n'uko wanahitamo gukora ibibi. Muri icyo gice cy'ubugingo nababwiraga, ishyiramo n'ikindi gice cy'amarangamutima. Amarangamutima azakora mu gihe umuntu yishimye cyangwa yababaye. Kandi amarangamutima atandukanye no kunezerwa. Ushobora kubona mugenzi wawe kubera ko wari umukumbuye, wamubona gusa ukama wishima, ukaza ukubita umugeri ukavanga ukikubita ukinagiri, noneho bakubonye bamwe bakagira ngo bagize gute ngo wanezerewe kandi ariko gusa wabonye iki umuntu nk'ubu nageze hano mbona kumana, mbona Patrick, mbona n'abandi, namwe ndababona numva ndanezerewe kubera ko nagize gute nababonye. Sindagera mu gitaramo ariko gusa mu mbasuhuze, namwe numva gusa ngize gute ndishimye. Birumvikana? Turi kujyana? Yego. Ibyo bice bitatu bizabikora gute kugira ngo tuze kugera ku ijambo tugiye kuganiraho rivuga hejuru ya mwuka wera? Uburyo bikora, igice cy'umubiri, igice cya gatatu ni umubiri. Igice cy'umubiri ikimureba gifite inyama zigaragaramo imbere, zitagaragaramo imbere n'izindi ziri inyuma. Icyo kizagikora, kizagishyira mu bikorwa ibyavuye mu gice cy'iki cy'ubugingo. Ati bigenda gute? Igice cy'umubiri, Paul aravuze ngo duhora mu ntambara. Aravuga ngo intambara yavuga ni ukuvuga ngo igice cy'ubugingo gihora gihangana n'igice cya mwuka wera. Umwuka wera aza aravuga ngo ugomba gukora ibi ngibi niyo byiza. Kamere nayo cya gice cy'ubugingo kibamo kamere kikavuga ngo ibi ngibi niyo byiza. Noneho igice cy'ubugingo iyo cyanesheje ni cya gihe umuntu akora amakosa. Iyo cyaganjwe n'igice cy'umwuka nicyo gihe umuntu akora ibintu byiza by'agaciro
akera imbuto z'umwuka. Turimo turumvikana? Umunsi Farawo yarimo yinangira yakoreshaga igice cy'ubugingo kuruta gukoresha igice cy'umwuka, kandi igice cy'umwuka ntabwo Imana itagihaye. Muri imbuto z'umwuka ziturimo, ntabwo imbuto z'umwuka ntabwo aha. Iyo twakuze, iyo twizeye Imana, nizo ziba zikura, ntabwo ziba zizamo. Ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu aziguteramo, Imana yazidushizemo. Amen. Ariko iyo uri mu byaha ziba zisinziriye, iyo uri mu murongo muzima ziba ziri gukora. Umunsi Adamu na Eva bacumura muri Edeni, Bibiliya ijambo ry'Imana riza rivuga mu itangiriro rikavuga ngo bahise bapfa. Kubera ko ijambo ry'Imana ryaravugaga umunsi mwariye kuri kiriya giti kimenyesha icyiza n'ikibi, muzagira gute? Muzapfa. Bamaze kukirya barapfuye. Ndababaza, bahise bapfa? Bahise bapfa? Bakomeje kuba muri ubu buzima busanzwe, ariko bapfuye mu buryo bw'umwuka. Yesu umunsi aducungura hagarutse igice cy'umwuka cyari cyarapfuye. Iyo igice cy'umwuka cyapfuye mu muntu, umuntu aba yamaze gutandukana n'Imana mu busabane bwiwe nayo. Iyo rero wakijijwe, Yesu amaze kuducungura, igice cy'umwuka cyaragarutse gikiza igice cy'ubugingo, umuntu atangira gusabana n'iki? N'Imana. Kuko igice cy'ubugingo nicyo gice kiba mu njyewe. Haleluya. Nabajyanye mu bintu birebire ni ukugira ngo mbumvise gatoya aho tugiye kwiga. Amen. Tugire gutya, tugire gutya, tuzamure isi icyubahiro. Tuzamure isi icyubahiro twese n'amaboko. Waweza Yeah.
Shiva,
cyangwa ukora ibiruta cyane ibyo twibwira izo tugenda sumuntu wese ihugira aco yakoze sumuntu wese yivuze birawa aco yakoze yaratwimakiye uwo Hallelujah.
mubwo wahubwo yaduhaye umwuka utugira abana b'Imana. Haleluya, haleluya. Mwagera kuri 16 aravuga mu mwuka wanjye n'umwuka w'Imana uzamanya ukava ngo twebwe turi abana b'Imana. Imbaraga za mwuka wera ikintu cya mbere twavuze ngo byatuhinduye kuba abana b'Imana. Mwikirize, mwikirize. Haleluya, haleluya. Tugire ucyaha gira mugenzi wawe umubwire uri umwana w'Imana, mubwire ko uri umwana w'Imana. Mukandi Imana cyaduhaye umwuka udusubiza mu bwoba, ahubwo yaduhaye umwuka utwemeza neza yuko twebwe turi abana b'Imana. Mukandi umwuka w'Imana uzuhamanya n'uwacu yuko turi abana b'Imana. Ikintu cya kabiri, imbaraga za mwuka wera wazanye mu buzima bwacu. Haleluya, amen. Ikintu cya kabiri wakoze cyo dusanga muri Timoteyo wa kabiri igice cya mbere no kuri karindwi haravuga ngo amina, amina. Mungurikire igice cya mbere no kuri karindwi haravuga ngo Imana ntiyaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye umwuka w'imbaraga, urukundo n'iki no kwirinda. Muri ya Pawulo yandikiye Timoteyo umwana we rero byaje gutumwa, ariko Pawulo yigeze no kumuzira igihe yamujyanye mu rusengero. Ubundi kera bubakaga urusengero bagashyira n'imbuga hanze. Kera mu bana b'Isiraheli Salomo yubatse igishushanyo cya mbere cy'urusengero rw'Imana yakoze, yari yaragihaye n'imbuga hanze. Iyo mbuga yajyagamo abantu batari abana b'Isiraheli buzuye, batari abayuda buzuye. Noneho Timoteyo na Tito bari abana bari bafite bari bavanzemo. Amen, amen. Noneho Timoteyo kubera yuko baranabimuhoye babihora Pawulo, kubera yuko yakoze ibintu bitari byo yarabazanye binjiza mu rusengero, ariko ubu ngubu amaraso ya Yesu ageze gute yabikuyeho, twese twinjiye ahera. Amen, amen. Arandikira aramubwira ngo Imana yacu ntabwo twebwe yaduhaye umwuka w'ubwoba, usiogope, ntugatinye na bya bindi bigiye bikurwana. Imana yaduhaye umwuka w'imbaraga. Haleluya, haleluya. Yaduhaye umwuka w'imbaraga. Icyo ni icya mbere. Warangize aravanga kandi muri umwuka w'imbaraga iduha n'umwuka urukundo ni iki? Urukundo ni Imana, kandi niko rujya ruprovidinga, niko rujya rutanga amahoro, ugatanga ibyishimo. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Abanyakorinto ku 13 aravuga ngo urukundo rurihangana, ngo rugira neza, ngo ruzarugwa neza, ngo ntiruzarwifuriza ikibi abandi, kandi ngo ntiruzarukora ibiteye isoni. Ntibuzabwirarira, ntibwishimira ko abandi bagira gute bamenye, kandi rora kugiye rushaka ibyiza ku bandi. Aravuga ngo Imana ntiyaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye umwuka w'imbaraga. Yongeraho ngo n'urukundo rwa rundi ruza rutanga bya bindi byose. Warangize kubera yuko urukundo rubamo imbuto zose z'umwuka wera, ararufata arusorezanya no kwirinda. Ngo kandi yaduhaye n'umwuka w'iki wo kwirinda. Kwirinda ni imbuto y'umwuka. Haleluya, amen. Ni imbuto y'umwuka izituma za zindi zose muzi ko ari cyenda. Imbuto y'umwuka ya cyenda niyo bita kwirinda. Kandi uko kwirinda
kuzagutuma urinda na bya bindi wamenye umuntu wagize ubugwaneza umuntu wagize amahoro izo ni imbuto z'umwuka umuntu ugira ibyishimo ariko utazubasha kwirinda ntibiza bigira icyo bimumarira kandi azatakaza agaciro mu bandi turi kujyana turi kujyana tuzamure isi tubaye ikintu umwuka wera azadufasha yatuzaniye umwuka wera amen tuzamure isi tubaye ye gusoza tuzamure isi tubaye muri bakeya tuzamure isi tubaye tuzamure isi tubaye twese twongere tugire bucya tuzamure isi tubaye ikintu umwuka wera yatuzaniye yaduhaye ishusho kera ntitwari abana kera ntitwari turiho kera twari dusa nabi kera ntitwari dufite ubwiza ariko umwuka wera yaje ari imbaraga niyo mpamvu mu kurema imana mu itangiriro igice cya mbere kuri rimwe no kuri kabiri hazavuga ngo isi ngo ntiyari ifite iki ntiyari ifite ishusho umwuka wera umwuka wagendagendaga hejuru y'iki y'amazi ku isi idafite ishusho imana iravuga ikoresheje umwuka iravuga ngo mu bintu bibi irabivuga ngo ntibibeho bibaho kandi ngo umucyo wazanywe na mwuka wera umwuka wera niwo waje hejuru y'ibyo bintu byose kugira ngo wizanemo ubuzima haleluya umwuka wera yaduhaye ubuzima yaravuze ngo mubeho tubaho amen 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 Ngira mugenzi wawe ngo ubaho, mubwire ngo ubaho.